Ndakubwira uri uwanjye njyenyine. Abo abakobwa bo nabo nyine njyenyine nyine. Ahubwo njyenyine wavuze njyenyine. Umva mbabwire. Mugabane ngo nabumvishe ibintu murimo. Mwe murarukanka mwese umva. Kuntu ibintu bimeze mwese ndabakunda. Mwese ndabakunda. Wowe. Wowe. Ngiye kuguha umutwe n'amaguru. Noneho wowe rusasa. Ngiye kuguha hano hasi. Natwe abana dukunda zirimo komedi. Nkubonye nagushaka. Nanjye nkubonye nagushaka. Ese reka mbaze ni gute wihaye ibintu byo kuntwarira sheri? Hanyuma ni gute wihaye ibyo kuntwarira sheri? Umva reka twumvikane. Ntidupfa ubusa ntidupfa ubusa. Hagarika amarere ufite uriya mutipe ni uwanjye. Yabaye iwawe kuva ryari ubwo? Kuva igihe utazi. Reka nkubwire mukobwa. Nimba ushaka ko tudapfa ubusa, njye nawe ntushaka ko dutandukane n'uriya muhungu. Ahubwo reka nkubwire. Nimba ukeneye yuko iwanyu usubirayo uri muzima, mbabarira umbwire yuko utazongera kubonana n'uriya muhungu. Njye aho kugira ngo umureke wowe wamureka rero. Ntawe nareke niyo wamureka. Ente wowe nawe nareke niyo wanyu. Uzamureka noneho umunsi twarwanye njye. Rega nta soni. Umva nimba ushaka ko tubikora nabyo tuzabikora. Ahubwo se urumva ushaka nanjye dupfa umuhungu cyane. Nutamureka njye nzagukubita kandi ntacyo uzakora. Sha ndakora henge mutasi ntawe nareka. Ntawe nareka. Uzamureka nagukubise. Ubundi reka ngiye nkubwire. Urandikira sheri cyangwa ntabwo uri umva ntawe ndeka. Ntawe ndeka. Uramureka cyangwa njye nawe turwane. Jesus is Lord. Murimo murafite ubundi ubwo ngubwo mwebwe. Nasoni. Dore n'uyu mukobwa wihaye kubona n'inka ubwazo zitakirwana. Ariko na mukobwa ari nk'aho bagutwariye sheri wakumva ari byiza. Ngo nde? Ubwo ibyo aribyo byakurajije ishinga. Nibyo byabarajije ishinga mukamwakira rwose. Agomba kumureka byanze. Rega mwambaye mwikwije rega. Tutikwiza agomba kumureka. Hanyuma se mwari mugiye kurwana. Mwari mugiye kurwana. Umva turarwana mwe muri turashize none. Hanyuma se namara kumuhomba nimwe mwamubyaye cyane. Ariko ikibazo ko njye ntabwo ndi bumuhomba. Ako se ubundi mwabakobwa mwumva mugize cyane. Nahomba rero. Nanjye ntabwo namuhomba. Umva nacyo noneho turareba. Nari. Uko mwigize cyane uko mugiye kurwana mupfa gahungu. Cyane. Akoze ko mwari kuya. Ariko ibaze ari wowe uri kuva byagenda gute? Bagutwariye sheri. Tunamureka ubundi se ko sheri ubundi se baramutwara ni gute bamutwara? Amakuru ufite. Gerera ntabwo namureka. Iki? Ubwiza se waburya? Aho mwakerewe ubwiza. Ubuse na nuwuhe muhungu mwiza muri iyi si wabona nkuriye? Umuhungu mwiza. Mwiza ni Imana yonyine nimukiringira ibihungu. Kubera iki? Ndababwira ngo ahubwo ni mu Rwanda ngiye ndabereka. Nasoni umwe ako gahungu murimo rapfa nikanda. Ninde nimumbwire izina rye? Ibicamo kwa. Mbega abakobwa muranangaje cyakora yewe. Ubwo se cyangwa bitangaje aho ngaho ariko. Akabi ni ukubona nangazwa muri kurwanira imbwa kweli imbwa. Imbwa. Uriya muhungu si gutuka sheri wanjye ngo ni imbwa. Hanyuma ngo nigiye mugiye kugarukana ba. Ariko umundi kiriti ngo ni imbwa. Imbwa reka. Ndikamaze mbibwira akantu kamwe. Ariko munkundire mu nyumve mukurugutura amatwi yanyu. Uriya muhungu ejo bundi navuye muri gereza uriko byumva. Sinigeze mukemurira. Kira ni igisambo. Ndabizi nta kindi wamuvugira. Ubundi se wamuvugira. Hanyuma se ngenda muvuga nabi kugira ngo. Ariko yaba imbwa yaba igisambo yaba amaze n'imyaka 10 muri gereza n'uwanjye. N'uwawe, n'uwanjye. N'uwanjye, n'uwanjye. Umva reka mbabwire mwa bakobwa mwe. Ngiye Mr. Cyaka ngiye mvuga ngo mugiye kumusebya kugira ngo mwebwe mbatware. Ngiye ntabwo nabatwara. Mr. Cyaka we. Natwe ntabwo twagutora. Ahubwo reka mbabwire. Wowe ninde wagufata? Ahubwo se ngiye nabemera. Ahubwo mwebwe nimurwane mukurana amenyo ngenda agiye. Yama turashize. Uriya muhungu. Nutamureka njye nawe turaserera we. Ibyo bitugabanya. Reka ye. Komera komera. Komera. Yewe nuko wararitaye koko. Induritase. Koko. Ufata abana b'iminja hariya wirirwe bashyize hariya mu mihanda birirwe barwana ngo baragufasha. Abana b'iminja se baragupfa. Bapfa se bapfa sha bapfa ngo mube burya se ahubwo kutari kuby'imbwango bindangirize burya. Cyakora urakunzwe. Erega nawe narashana narakiza abana basigaye barwirirwa barwana bapfa. Cyakora urakunzwe pe. Urabizi. Reka bagutatse ngo urasa na bike yewe cyakora urasa na bike koko. Ariko n'ubundi ndikiza waruntu we nawe. Yewe ubwiza bwawe busa nko mu maso ya nyirahubwo. None se yame neza niwe se nabaye bari kurwana. Dore sanze abakobwa hariya batikaguranye ngo barimo barapfa ngo wowe ngo bica mu kwaha ngo ni icyuki ngo nguriya mwana ngaho kugira ngo mubure ngo nanjye ngo nakubura ngo baguhombe sha. Erega sha nkunda guteta abakobwa benshi nanjye na rwose isugo ndanabibuka abo bari kurwana ndabazi kwindaga ari njye mwami w'abakobwa. Niwe mwami w'abakobwa. Ninjye mwami wabo. Yo sha nukuri pe biranagusa ko kuri umwami w'abakobwa. Ariko n'ubundi urumva nari ndimo ndajya hara mwizira yaci niba buri mavo rwana. Agora reka nkubwira ahubwo uri kumva dore batikaguranye uri kunyumva amavuye dore na nyico ngo nindeke kwitambika mu byabo. Nta kundi ryinyo se basi nta kundi ryinyo. Cyakora nasize wagira ngo ndibagiye kumukurikije. Ye none ugisekeje nabazaga none se muramufite ngo ngo ufite imodoka bagutaka ibintu byinshi nkababwira kuntu uri imbwa bakabyanga. Hari none nabwiye ko bita indege maze hari nabwiye ko bita indege kandi bora yarabyemeye urasanga arabyemeye kasha ndi imbwa nirirwa nica ibiheri mwa none nababwiraga ariko se uriya ashyushya amazi akaba ari yanywa uriya niwe muri gupfa. Reka mwana burya agasore katiyemeye ni karongore ngo mba nabiyemeye uze rero nguru iyi ni imyenda nkorana imishyashya mba nayishyize mu rugo. Cyakora uvugishije ukuri aho imbwa zose ziri zirata ubugabo kandi nta bugabo buzirimo. Ubwo rero uzabura kwemera ngo uzabona umwana nuko uzaguma uba ujya utarika ibibya mu myenda ntabwo utere. Reka ngiye nkubwire mfite umwana nakunze ariko ngiye ntabwo najya kumuhangayika bene kari akageni. Nsigaye none nawe. Ariko uwo mwana neta ni uwakure ntabwo wabasha kumumenya. Ubwo ari uwakure rwasaba bamunyinyira wowe uri aho ngaho uzi ngo ubite umwana ujya ubura kwinyinyira sha. Reka ngere aho hirya nawe ugenda ujya gukiza izo ntambara. Reka ngere ndeko nawe uramenye ako kantu ni kabi. Nukomeza no kumuvugura ataha namenye ufite. Rahirwa ari wowe utahana ubwo uri wowe utahana ifite. Nugera amahirwe uratahana intoki zuzuye ntazivunaguye. Urareba nabi. Amahirwe yacu rero dore ngo yarizanye. Uje twagushakaga nawe. Mwashakaga ni? Twagushakaga. Babure kutagira ijambo na rimwe. Murashaka. Reka tukubaze. Cyane abashaka. Ari njye nu. Turabizi se. Buri se twose dushaka gute? Ari njye n'uyu nuwe mukobwa ukunda. Ariko si ubwo ibyo kuki bitse wihuta nawe kubivuga ibyo ngibyo. Ibyo nawe ngomba kubivuga kuko njye nababaye. Ako se mukubabara ubundi ni ni gute njye ujya kunshyiraho abandi bakobwa. Ni gute mwifata mukirwa murwana muri abakobwa. Si ubwiye ko nkunda njye. Turi kurwana kubera ubuhehesi bwawe. Oya ntago ari ubuhehesi. Deka mbabwire buriya mwa bakobwa mwe mbabwire. Ubundi buri umuhungu nyawe. Uhora bizi turakundana nawe turakundana. Baravuga ngo abagore bose barakundana. Nawe ni sheri wanjye. Abagore bose nabo umwami mukenyere. Nabo umwami se nawe usimbuye umwamira. Yesu umunsi nabashatse muri batanu noneho ntago muzemera kuba mu rugo ko mu rugo. Ahubwo se ko mu rugo hari n'abandi babiri nahasize. Yesu! Nabaza ko bose batari kurwana. Nizere ko ntari kubyumva mu matwi yanjye. Ukuntu ibintu bimeze mushikame mwe musenge baravuga ngo mushikame musenge nomwe mushikame muhatane mumatanire. Nawe warasenze none Imana iguha abakobwa 47. Ariko buragusenga. Ibyo sinabyemera uri uwanjye njyenyine. Abo andi bakobwa bo nabonye njyenyine nyine. Ahubwo njyenyine wavuze njyenyine. Mugabane ubwo nabumvishe ibintu mirimo mwe murarukanka mwese umva. Ukuntu ibintu bimeze mwese ndabakunda. Mwese ndabakunda. Mwese ndabakunda. Mwese ndabakunda. Ibyo mubyumva. Ibyo dukunda twese simbishaka vuga ngo wenda ngukunda njyewe kandi. Oya mwese ndabakunda. Oya nabyo kudukunda twese. Tuve mu bintu byinshi. Ari njye n'uyu ukunda nde? Mwese ndabakunda. Turadukunda. Turadukunda. Bara kuntu bimeze niba mutari kubyemera urumva. Ngaho mungabagabane niba mutari kubyemera. Gusa hano ubundi wakugabana yatwara iki? Ahambwa. Jewe kubabwiza ukuri rero. Jewe ngiye gukubita ikintu bita imigabane yanjye. Ngiye kuba umugabane. Ngwino hano nkwereke. Bo. Ukuntu ibintu bimeze rero. Wowe. Ngiye kuguha umutwe n'amaguru. Noneho wowe rero sasa ngiye kuguha hano hasi. Nkorera sabu like share na comment maze undemere.